Nyiraminani iwe arashaka umunani, ari kera bagitanga umunani, ubu mubana umunani niwe bazi umunani. Hari ibibindi muzane n'ibindi, ciyaza uyu munsi kubambuka uruzi, iminsi myinshi tutambuka uruzi. Hindukira undebe nanjye nkurebe, hindukira undebe wandwe indebe narwaye indege, hindukira indebe. Reka tubahe ikaze bakunzi ba Muzunga TV aho muherereye hose, abari mu Rwanda mu ntara zose zitandukanye n'abari hanze y'igihugu, ubwo ndavuga abari muri diaspora. By'umwihariko wowe wakanze subscribe nawe utarayikanda, reka nkubwire ngo iki nicyo gihe, ni nako okanya. Uyu munsi rero ndi kumwe n'umusitari muramuzi, muzi muri benshi, wanangira ngo iyi nyogosho ntabwo ari ubwa mbere muyibonye. Uyu munsi rero twamuzanye, bamwita Zawa Baba. Zawa Baba, guhura nawe ntabwo byari byoroshye, azamutse imisozi, dushoka ibibaya, turatambika, turabiberereka, ni ibintu byari bigoye cyane kugira tugufatishe, ariko birangiye duhuye. Ewa, numeze neza? Meze neza wallahi. Vibe zawe nicyo kintu nkumbuye mu bantu bakuzi bazikorana vibe. Yes, mbere yuko dukomeza, abadukurikiye bamaze kukubona kuri screen, ndagira ngo utuzamurire ingoma yitwa Maguma. Yeah. Yego, abantu bayikunda ari benshi cyane. Let's go. Uyu mwari ari hoti nk'amaguma, aransura agashaka kwaguma, arashaka mutekera iguma, riheruka kibagumaguma, araguha araguha nimugura, niyakuzi yanaguhera nzira, najya yita kuri kirazira, biragoye kumusanga imuhira, duhura bwa mbere nihari ku nzira, yaruwa mu mbari yibyinira, ansaba ko namufirima, naho byahise bitangirira, uwo munsi yamenye imuhira, ukurikiye wanegera nzira, ambaza kwiriba, arebe yuko yakizimya, ba usabye arahabwa, umwami aratanga, umuriro uraka buri rugamba, nkeneye kota nshigatiye inkota. Ma ma maguma ma ma maguma ma ma maguma ma ma maguma. Iyo maguma iri kubira anyiyegereza ambwira kizisaha atagimuhira, bihunyira bitamurira nzira, ndamuhakanira karira ko nawe afite atakira, kiwabo bamukanira kandi maguma iri kubira. Uyu mwari ari hoti nk'amaguma, aransura agashaka kuhaguma, arashaka mutekera iguma, riheruka kibagumaguma, araguha araguha ntimugura, niyakuze yanaguhera nzira, nadahita kurekera zira, biragoye kumusanga imuhira. Ripa ripa. Zawa Zawa Baba. Zawa Baba. Yeah. Iyo ngoma yawe abantu bayikunze ari benshi cyane cyane, by'umwihariko njyewe. Thanks kabisa musaza. Iriya ndirimbo warayanditse cyangwa iranditse? Iriya ndirimbo narayanditse, muri make iranditse kuko naranditse, yaranasohotse, ubu tuvugana kuko iri no kuri channel. Cyazi uri umuhanga kabisa, uri umuhanga. Iriya ingoma ari amagambo kugira ngo uyafate uyahuze, ntabwo ari ibya buri wese. Njyewe uyu munsi nta bibazo ndibikubaze, ahubwo hari nk'indirimbo nshyashya abafana bawe bakwitega. Irahari, ubwo ntabwo ari indirimbo, irahari, mbafite indirimbo nshyashya ngomba kubatamo, nkagira na EP ngomba kubatamo. Yego. Indirimbo nshyashya ngomba kubatamo bita, indirimbo nshyashya mfite bayita Ikigusha. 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 Watuzamuriho gatoya nawe tu. Ikigusha kabisa. Ukaduha show. Ndabwira bikambere basa n'ikiri imbere, abizuba rimurikiye dore baranyotewe, hari ibibindi muzane n'ibindi, ciyaza uyu munsi kubambuka uruzi, iminsi myinshi tutambuka uruzi, kusogongeye nigutunganuriye, abari ku kigega babwira bakongere, Yago yahuye n'ibigusha, Titi yahuye n'ibigusha, Kimenyi yahuye n'ikigusha, nawe utagira ikigusha, nunsomye magaze rufu n'abataka, nunsomye magaze rufu n'abataka, ikigusha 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 ikigusha, nawe utagira ikigusha ikigusha ikigusha, nawe ugira ikigusha. Baba. Wow. Iyo niyo ngoma tugiye kwitega. Iyi ni ngoma ngiye kubatamo bitarenze kino cyumweru. Ariko nkaba mfite na EP nyine ngomba kubatamo mu kwa 11 mu mpera z'ukwezi. Hari ingoma bita Mariana, bita Hindukira Undebe za Mariana. Ufite EP? Mfite EP. Wana wajuje kabisa. Naje nje. Wajuje wana. Reka twibutse. Hariho za Nyiraminani. Za Nyiraminani. Yeah. Nyiraminani ariko ni gakondo, yitwa Nyiraminani ubwo si gakondo? Ni gakondo. Yes, reka tuyitege nayo. Yeah. Reka twibutse n'abafana bawe bajye kuri channel yawe yitwa ni Zawa Baba. Bayita Zawa Baba. Zawa Baba, bajyeho kabisa bakande subscribe ewan, ibintu bikomeze kumera neza. Yeah, amaboko yanyu yabo niyo mbura, amaboko yanyu niyo mbura kugira ngo bibe confirm. Siga nanjye mbasusurutsa buri munsi kabisa. Yeah. Yes, Zawa Baba. Uririmba hip hop, ni hip hop? Ndirimba all genius, ngiye nago nawujya ntoranya injyana. Uririmba zose. Yeah. Ariko se wa mugani nahoze numva iyo ngiyo igiye gusohoka ni gakondo, urumva uravanga. Yeah. Yego, ni uwuhe muhanzi ufata nk'icyitegererezo cyangwa se role model wawe? Role model wanjye se? Mu Rwanda cyangwa se nashaka bari no hanze, ariko ubona kavuga ati cyazi uyu nguyu A1 ni umunyabirwi, nanjye nahangama mvuga ati kabisa. Urebye nka Buda buriya ko akora injyana nyinshi. Yego. Buda ni umunyabigwi. Ariko bitavuze yuko nyine na ba Bitire nyine ntabafana, kuko nyine ngiye umuntu wese w'umukozi nyine ndamwubaha kuko ari icyo yarabashije kugerageza kwerekana abandi batagize ute baterekanye. Werega buriya no gufata kuvuga ati ngewe ngiye gutangira umushinga, buriya indirimbo ni umushinga ukomeye. Yeah. Umuntu wifata akavuga ati ngewe ngiye kwandika ingoma njyane studio, ahubwo nuko abantu nyine batabyumva cyane cyangwa ngo babihe agaciro, ariko ni ikintu kirenze, ni ikintu kirenze kabisa. Yeah. Zawa Baba. Yeah. Nubundi duhuye uri mu miguru ko niko nabyita, ntabwo turi butinde, sinzi nimba hari akandi kagoma tuzamuraho gakeya kugira ngo tugane ku musozo. Nkuko bivuze nyine indi ngoma nshyashya, ahubwo nkuko nyine ngiye kubategurira EP, ubwo kuri EP hari indirimbo nyine bita Nyiraminani, nabanyuriza kugira ngo nyine muzakumbure EP, ni EP nyine y'amateka, hariyo bita Hindukira Undebe. Uvuga ati ngo hindukira undebe nanjye nkurebe, hindukira undebe wandwe indebe narwaye indege, hindukira indebe wandwaje indege, hindukira undebe. Iyo niyo bita Hindukira Undebe nyine ku ndirimbo ziriho ni umuriro. Ariko Nyiraminani yo nareka mbatemo kanyira munano kavasi gatoya nyine. Nkuko mubivuze nyine ubu nanjye mba nirukanka mba ncugurika cyane, ndi tutaravu kambanze mbatemo bota Nyiraminani. Nyiraminani urashaka umunani, hari kera bagitanga umunani, ubu mubana umunani niwabaza umunani, ndorera iby'ubu na mubyeyi ukivuza impundu, aho kuvuza impundu urumva induru, abasenga amagini iye biriri binini, se kibabatiza umurindi bagakunda urusimbi, abaribwa indani ashaka kugwiza imari mu masaha 8 akureba kureba nirari. Zawa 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 zawa. Oji. Zawa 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 zawa. Yola yola. Nakoze iyi ndirimbo. Yeah. Iyi ndirimbo uziko nanjye gusheshura umeza. F4. None se abantu bari bakuzi ndumva batari bakumenyereye muri iyo njyana. Yeah, ntago ino njyana nyine babimenye ko ngiye nkora hip hop nk'ibisanzwe. Ariko nyine ngiye nk'umuntu uri ku isoko, impano ntago bisabye ngo ukore hip hop gusa, ahubwo ukora ibyo abantu bashaka. Kandi cyo cyakaranze umuntu uza muhanzi nyine. EP abantu bitegereza ari benshi mu mpera twatumira kumwe nabakubita EP yanjye indirimbo 5 bayita isubira cyaha. Isubira cyaha. Wana ndumva atari n'iminsi myinshi, ni ukwezi kumwe, ni ukwezi kumwe kunyuramo kabisa. Tuzongera guhura ku itariki 25 kuri ino channel bamurikira EP yararangiye. Yes, abakunzi ba Zawa Baba na Muzunga TV aho hose, tubibutse ko mugomba kujya kuri channel ya Zawa Baba mugakora subscribe. Sasa rero Zawa Baba, reka tugushimire cyane, wakoze cyane, ni iby'agaciro. Tuzahura ubutaha uje kumurika iyo EP. Murakoze cyane.